Muri iki gitondo birakaze twinjiye ku kibuga cy'imirwano, inkuru yabaye kimomo, ishyano ryaguye utaranigwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Birakomeye rero, urwishigishiye ararusoma. Muri iki gitondo inkuru zitugezeho zisohotse mu binyamakuru byinshi cyane bitandukanye byandikirwa ku mugabane w'isi utandukanye. Indege z'Abanyamerika zihuta cyane, zinyaruka, zifite ibitwaro, zifite abasirikare. Indege z'Abanyamerika rero zimajije kwinjira hano muri Ukraine, zinyuze hano ku mupaka wa Polonye. Ni ukuvuga ngo amakuru atugezeho nonaha asohotse mu binyamakuru byinshi cyane bigiye bitandukanye byo ku isi, harimo nk'ikinyamakuru Bombe Today, hariho nk'ikinyamakuru TASS, hariho nk'ikinyamakuru Russia Today. Ibi binyamakuru byanditse rero inkuru ikomeye cyane, birakaze cyane hano ku kibuga cy'imirwano hano Ukraine. Ibintu bimeze nabi, ibintu byabaye bibi, byahinduye isura. Ibintu rero birimo kugenda birushaho kuba bubisi, ubutini n'ingabo ze barahungira hehe. Ni ukuvuga ngo ubu tuvugana, ingabo zimajije kwinjira ziciye ku mupaka wa Polonye, zinjiye hano muri Ukraine. Ibintu birakaze cyane rero muri iki gitondo ndi muri studio, amakuru angezeho nanjye ndavuga nereka mite nyabagezaho. Ni ukuvuga ngo aya makuru rero ni amakuru yasohotse mu binyamakuru bikomeye cyane. Ubufasha rero Ukraine ibonye n'ubufasha buvuye muri Amerika. Ni indege zinyaruka z'Abanyamerika kandi zinjiranye n'imbunda zikomeye, zinjiranye n'abasirikare. Ni ukuvuga ngo tayari rero NATO, umuryango wo gutabarana NATO cyangwa se OTAN, winjiye mu ntambara ku mugaragaro. Rero karabaye rero, umuriro ugiye kwaka. Mutega amaso murebe, mukomeze mukurikirana amakuru yacu, amakuru akitugeraho duhita tuyabagezaho 5 kuri 5. Tayari rero, ibintu birakomeye cyane rero. Rero ingabo zaje, za ngabo zikomeye cyane, zimwe zirwana hakomeye, za ngabo zihuta, zifite intwaro zishoboka. Tayari rero, ubu rero nibwo intambara yakatangiye. Rero intambara iratangiye rero, ibintu birakomeye cyane kandi noneho umuriro ugiye kwaka, noneho birusheho kuba bibi nk'uko byari bimeze. Birakazi rero kandi binateye n'ubwoba, ubwo amahanga yose yahagurutse, ubufaransa bwahagurutse, ubwongereza bwahagurutse, ubudage bwahagurutse. Ni ukuvuga ngo ibihugu byose byo muri OTAN, ibihugu byo uyu muryango wo gutabarana NATO, ntago ushaka guhomba Ukraine, ntago bashaka gutsindwa. Babonye ko ibihugu byose byahagurutse, ibihugu by'Uburayi n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye, baravuga ati natwe Ukraine ntago turatuma itsinda. Ubwo Putin rero yafataga abasirikare akababwira ati intwaro zanyu muzerekeze ku murwa mukuru wa Ukraine, Zelensky rero yahise agira ubwoba, atangira gutabaza amahanga. Amahanga rero nayo ati natwe turi tayari guhita tugutabara. Ni ukuvuga ngo mu gihe Putin yibwiraga yuko intwaro zose, iminwa y'imbunda yose agiye kwerekeza ku murwa mukuru wa Ukraine, Abanyamerika bahise batabara mu buryo bwihuse cyane. Abanyamerika bazi ku muvuduko udasanzwe, bafite indege. Reka mbabwire ubwoko bw'iyo ndege bajemo. Ni indege ebyiri zihuta cyane kandi zifite abasirikare, zifite n'ibitwaro bya ibikomeye cyane. Izi ndege rero harimo indege bita Boeing C-17 Globemaster I3. Ni ukuvuga ngo iyi ndege irihuta, ifite umuvuduko udasanzwe. Ni zimwe muri za ndege udashobora kuba warasa ngo ube wazihamya, bitewe n'umuvuduko izi ndege ziba ziriho. No kuvuga ngo rero aya makuru angezeho, izi ndege zinjiye hano muri Ukraine, izi ndege rero zaciye ku mupaka wa Polonye zinjira muri Ukraine. Ibintu rero byasubiye rudubi, ibintu byarushijeho kuba bibi. No kuvuga ngo ubu Putin byamushaririye, Putin ari mu mazi abira, Putin arimo gushaka aho yirukanyira, Putin arimo gushaka haseserera, kuko ibintu byamubanye urusenda. Bimeze nabi rero, umuriro watse aho izi ndege Boeing C-17 Globemaster zinjiye hano muri Ukraine, ziciye hano muri Polonye. Ni ukuvuga ngo rero amakuru atugezeho muri iki gitondo, kandi noneho mukomeze mutegereze, mukomeze murebe. Ubu ngubu nibwo intambara yakarushijeho kuba mbi. Intambara rero itangiye guhindura isura, ibintu bitangiye gusubira rudubi. Putin yaratangiye kubyina intsinzi yuko agiye kwigarurira Ukraine yose, ariko arimo kubona ibintu birimo kugenda bimurushaho kuba bibi. Ni nayo mpamvu rero nababwiye
iyi ntambara murimo kubona y'Uburusiya na Ukraine. Iyi ntambara yanditse mu bitabo kandi iyi ntambara yanditswe mu mateka yuko iyi ntambara igomba kuba, kandi koko iyi ntambara nta kigomba kuyisubiza inyuma. Abantu benshi bakoze ubushakashatsi cyangwa se bagenzuye iyi ntambara yanditse mu gitabo cya Danieli igice cya 11. Iyo bavuga umwami w'ikusi baba bavuga Uburusiya, iyo bavuga umwami w'ikasi yego nyine baba bavuga Ukraine, ariko Ukraine ifatanyije na papa cyangwa se ifatanyije na Amerika. No kuvuga ngo umwami w'ikasi ni umwami w'ikusi. Ni intambara dusanga muri Danieli 11. Yego iyi ntambara dusanga muri Danieli 11, murabizi yuko iyi ntambara koko yari kuba nk'uko byari byaranditswe. Urumva, no kuvuga ngo buri kintu cyose Danieli yagiye yanditse cyangwa yagiye avugaho kigomba gusohora uko byagenda kose, wabyanga wabyemera. Urumva, hari abantu benshi cyane batajya bizera amateka cyangwa se batajya bizera ibyahanuwe cyangwa se nk'umuntu nkurikiranya atizera ubuhanuzi akavuga ati se ubwo buhanuzi koko. Hari benshi cyane batabyizera, bamwe bakavuga ati Bibiliya yanditswe n'abantu, abandi bakavuga ati Bibiliya n'umuntu wiyandikiye ibintu yikinira. Bibiliya uko bibona niko bigomba kugenda, uko Danieli yabivuze niko bigomba kugenda. Nimba Danieli yaravuze ati nge nabonye ibuye rinini, muri Danieli igice cya kabiri, nabonye ibuye rinini ritarituwe n'intoki z'abantu, iryo buye rinini riramanuka risenya igishushanyo cya Nebukadinezari, kandi iryo buye rirakwira ryuzura isi. Ngo kandi iryo buye ubwami bw'iryo buye ni ubwami bw'iteka, ntibuzigera buhanguka. Ni ukuvuga ngo ibi Danieli yavuze bigomba kuba aho kugira ngo ahubwo haveho agace gatoya isi n'ijuru byakurwaho, kuko ibiri muri iki gitabo bifatanyishije ikimenyetso, kandi biri muri iki gitabo twabyanditse ku mbaho no ku mboni y'amaso no mu kiganza no mu ruhanga no ku mutima, kuko uko bugenda bucya bigomba gusohora. Iyo batubwira ibuye rinini rero ryamanutse rigasenya ishushanyo cya Nebukadinezari, ni ubwami bwa Yesu Kristo. Kuko murabizi ko Yesu niwe buye ryanzwe n'abubatsi, ariko riba irikomeza imfuruka. Ni ukuvuga ngo rero ni ubwami buzategeka iyi si, ariko bukayitegeka by'iteka, kandi ubwo bwami bukazategeka isi yose nyine buzakwira isi. No kuvuga ngo rero ziriya nzozi Danieli abigaragaza yavugaga ku bwami buzaza, ariko ubu bwami nanjye mbabwiye ntago bwari bwaza, ariko nyuma y'iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya ubwo bwami bugomba guhita buza, kuko niko amateka avuga. Nyuma y'iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya hariho abantu bazabanza bagategeka isaha imwe, ariko isaha imwe yarangira noneho hagahita haza ubwo bwami. Abo bantu bazategeka isaha imwe rero ni bwa bwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba bumwe Danieli yavugaga. Abo bantu rero bazategeka isaha imwe ni abami 10 cyangwa se ni ibihugu 10. Murabizi ko hari n'ibihugu bikize, ariko ibyo bihugu 10 hazaba harimo Amerika, harimo Ubwongereza, harimo Budage, harimo mbese ibihugu bikomeye nyine. Ibi bihugu rero iyi ntambara ya Ukraine nirangira bazategeka isaha imwe bategekane na Papa Francis. Muze kubireba mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 17. Bazategeka isaha imwe, nibamara gutegeka isaha imwe, iyo saha imwe nishira ngo bazagenzura ibyo papa yababwiye biri muri Raidatus. Nibasanga ibyo bintu biri muri Raidatus, ibyo bashakaga kugeraho batabigezeho, ni ukuvuga ngo bazasubiranamo. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu, ni ukuvuga ngo ubundi si yacu turashaka kugera icya mbere umutekano umwe, isoko rimwe, ifaranga rimwe, kubungabunga ibidukikije, gushyiraho icyumweru kimwe, gushyiraho isabato imwe. Murabizi yuko ubungubu isi iri mu masabato abiri, hari isabato y'abadivantisite b'umunsi wa 7, hakaba n'isabato yashyizweho na Papa Silvestri Mutagatifu. Urumva isi ifite ibiruhuko bibiri, ifite amasabato abiri, hari isabato y'abadivantisite b'umunsi wa 7, hakaba n'isabato yashyizweho na Papa Silvestri Mutagatifu. Ni ukuvuga ngo rero
muri icyo gitabo cya Raidatus cyanditswe na Papa, icyo gitabo kivuga yuko hazabaho ikiruhuko kimwe, kandi icyo kiruhuko kimwe tukazajya turuhuka ikiruhuko cya Papa Silvestre Mutagatifu. Icyo kiruhuko kiruhukwa ku cyumweru, ubundi ku cyumweru babivuga ku wa mbere w'iminsi irindwi. Aho Bibiliya ivuga ku wa mbere w'iminsi irindwi, baba bavuga ikiruhuko cy'icyumweru. Baba bavuga ikiruhuko cya Papa Silvestre Mutagatifu, kuko urabizi yuko isabato yashyizweho na Papa Silvestre Mutagatifu afatanyije na Constantine. Nibo bashyizeho iki kiruhuko cy'icyumweru, kubera ko bararebye babona abantu benshi basenga ku cyumweru, babona abantu benshi basenga ikigirwamana cy'izuba hari i Roma, babona ni benshi basenga ku cyumweru. Noneho Papa Silvestre Mutagatifu hamwe na Constantine baribwira bati aba bantu ntago twabahomba, kuko n'abantu basengaga ikigirwamana cy'izuba. Noneho Papa Silvestri afatanyije na Constantine, kuko yari umwami, Constantine aramubwira ati rero Papa, reba ikintu wakora ku buryo aba bantu tutabahomba. Noneho Papa Silvestri Mutagatifu abwira Constantine, aramubwira ati rero reka dushyireho natwe, reka twimure umunsi wo gusenga, natwe tujye dusenga ku cyumweru, natwe tujye dusenga ku wa mbere w'iminsi irindwi. Nuko ngo ngaho rero aho bahinduriye ibihe n'amategeko. Iyo muri Danyeli bavuga ngo iyo nyamaswa izahindura ibihe n'amategeko, ngaho ho bahise bahindura ibihe n'amategeko. Rero bava ku munsi basengaga bajya gusenga ku munsi w'ikigirwamana cy'izuba cy'Roma. Ariko impamvu bagiye gusenga ikigirwamana cy'izuba cy'Roma, bagira ngo badahomba abo bantu benshi, badahomba abo bantu basenga ikigirwamana cy'izuba cy'Roma, kuko nibwo abantu bari benshi basengaga ikigirwamana cy'izuba hano i Roma mu Butaliyani. Ubwo Papa Silvestre Mutagatifu afatanyije na Constantine bahita bahindura isabato y'umunsi wa karindwi, bahita bayihinduza ikigirwamana cy'izuba. Iri tegeko ry'icyumweru rero rigomba gutegekwa ku isi yose, ikaramya ikigirwamana cy'izuba, isi yose ikazagisenga ku wa mbere w'iminsi irindwi ikigirwamana cy'izuba. Rero amahanga menshi rero ya miti yabonetse kuva muri Nigeria, iyi miti wayisanga hano mu mujyi wa Kigali. Tubafitiye umuti uvura kanseri na diyabete, umuti w'amavangingo ducimye ku badamu, tuvura ubugumba n'uburemba, umuti w'ubucuruzi, umuti w'urukundo, umuti ugaruye ibyibwe, dutanga uruhereko, umuti wo gutera akabariro ku bagabo, tubafitiye umuti ukuza igitsina, dutanga umuti ugahurwa kwikinisha, tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga, tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini, tuvura amarozi y'amoko yose, amaryano, amategano n'amahuherano. Twatanze promosiyo ku mafaranga 10,000 gusa, gisuzumiro ugacyura n'umuti. Nimero zacu ni 0795 55 76 31, cyangwa se 0783 98 18 48, cyangwa se 0753 52 11 96.